Inkweto yawe ko mbona ari ubumara. Yewe. Hmm? Nayo iratwika. Sha, nayo ikora umuti kabisa. Ko mfite indi se yaho? Hmm? Zengurutsa umushumi inyuma uwugarure, ujye wafungira imbere. None se kariya kana waruntuwe, mwari muri kumwe Muhanga? Eh? Eh. None se kakandi nabonye muri kumwe cyagihe? Kandi karasinze kacamo. Karasinze karaguruka. Ntabwo ujya ahurana n'abasinzi. Wowe ni mwe muri kumwe se, wa mutipe mwe muri kumwe w'umusore? Yarandiye gahanga abantu. Rahira. Bamuha amafaranga arangiza adusuke. Eh. Nshuti ngo ndaje ngiye kunyara, akagenda yica. Eh, arabashuka ngo ngiye kunyara, agenda agiye. Cyari icyahehese ko wambwiye ngo cyari icya Niboye? Ni niwe wipfiriye nyine kwa ba bose. Epfo harya mu aho. Kandi niyo wari wakujyanye erega no kuzana ubudage, twakagiye dukorera umufungo wa runtu we. Nyine si ko umara nyine bya bindi sinabitse. Ubu se ko nakubwiye ngo ndaje? Nese bosi ngo bimeze bite? Abakwiyongoza ngo iki? Ejo yaransaranye we. Eh. Arambwira ngo yeye. Eh. Ngo yeye. Ngo uri Muhanga? Njye ntabwo ndi Muhanga bosi. Ngo amakuru ngo nayamenye dini bosi. Ariko akubwiye. Eh, ubwo ariko ngiye kubera ko twavunaganaga n'umugore kavuga atari ku mugabo ntawe uri hano, noneho kera baramfatishije. Afatishije arambaza ngo urinda, avuga ati ndi ahantu bita Nyamarebe. Yarambwira ati, yarambaza turi he? Ndi mu rugo, ndi mama Fiona. Ndamubwira ati ariko ndi mu rugo, ariko ntabwo ndi mu rugo, ndi kumwe n'umugore. Eh, ndi muri quartier nuko ntari ariko mu hari ahantu nagiye ngiye kunywa urwawe. None ati nugerayo umbwire. Ehe. Ndamubwira nti cyane. Eh, ngo urujya ari muhira umbwire. Ngo mama Fiona. Eh. Eh, wowe uri fake. Wari guhita umuhamagara ugahuza umurongo. Ntabwo nkuzi. Ntabwo ubizi. Ntabwo nzi kubikuza. Wari guhita umuhamagara, wari kubanza ugahamagara Amafiyona mbo nawe bose ukamuhamagara ugahuza umurongo, wamara guhuza umurongo bakavugana akagira ngo muri kumwe. Sha, Aho nawe. niho ntabwo mbizi, urabizi. Umva. Eh. Uri bubinyigishe. Niwe kwigiriza wowe kumuragira se. Eh. Nta mukandara se ufite warunuye? Ndawufite cyane. Eh, nagize ngo ntawe ufite. Nambaye nk'abasazi. Funga vuba ariko uzamuke tugende warunuye. Ya mbwa yarakuriye, babahaye amafaranga igukuzaho. Gashino kanjye. Kipe ko ari ingegera. Ndangamuntu bayishyira hano. Eh. Ako gashino kanjye. Mama Fiona se wamwohereje amafaranga? Namwohereje make ariko ndimumwohereza amafaranga. Ntukikure amafaranga ngo uyayimareho. Oya. Ni ibya fake. Ni bibi cyane. Nk'ubu tujya guhiga akazi, dushobora kukabona mu yindi weekend. Mu yindi weekend rero umuntu agomba kuba yicaye Azi ko ameze neza. nta bintu byo kujarajara, azi ko ameze neza. Nta gukatakata waruntuwe. Oya. Ahantu ntuye ni Kicukiro kandi ni muri ya quartier ya Shobuja. Iti nko muri wa. Nta gukatakata. Ni boyi si wambwiye ngo atiyo ni boyi? Iyi hepfo Saint Joseph. Saint Joseph? Iyi. Eh, nanjye ntuye ahantu bita mu Kagarama rero hirya. Turi muri Aho bita mu Yange. Eh? Ndahazi musa n'abegeranye.